بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاه. nyuma yo gushimira Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira amahoro n'imigisha intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama n'abiwe n'abasangirangendo be n'abazakomeza kugera ikirenge mu cyabo kuzageza ku munsi w'imperuka. Dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira muri abo ngabo. Dukomeje n'isomo ryacu rya 19 mu gusobanura igitabo Umdatul Fiqh cya Ibn Qudama al-Maqdisi. Imana imuhe ruhuko ridashira, imugirire impuhwe we n'abandi bamenyi bose b'idini yacu Islam, aho umwanditsi rahimahullah yakomereje igitabo cye nyuma yo kuvuga ibyangombwa bisabwa kugira ngo umuntu abashe gukora isengesho, agikomereza ku muryango yise ngo babu sifati sala. Ati ni umuryango w'imikorere y'isengesho, imikorere n'imiterere n'uburyo bwuzuye nyabwo isengesho rikorwamo ashingiye ku migenzo y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Ni ukubahiriza no gushyira mu bikorwa ijambo ry'intumwa y'Imana rivuga ngo sallu kama ra'aytumuni usalli, mujye musenga nk'uko mwambonye nsenga. Uko intumwa y'Imana yagaragaye isengamo nibwo buryo nyabwo bwonyine rukumbi butagira ubusimbura umuyisilamu agomba gusengamo. Umuyisilamu uwo ari we wese iyo agiye gusenga nk'uko twavuze ko aricyo cy'icyubahiro kandi gihanitse kurusha ibindi muri Islam, nuko ubu buryo cyangwa se iki gikorwa kigomba kuba gifite inkomoko ikomoka mu gitabo gitagatifu, inkomoko ikomoka mu migenzo y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Aha rero niho umwanditsi Imana imugirira impuhwe muri uyu muryango ari buze kukwereka akanagusobanurira, akanakwereka buri gato na buri kanini mu bijyanye n'ibikoresho cyangwa se n'ibijyanye n'imikorere n'imigenzereze ikoreshwa igihe umuntu agiye gukora isengesho. Umwanditsi rahimahullah aravuga agira ati wa idha qama ila as-salati qala Allahu akbar. Ati iyo umuntu agiye gusenga aravuga ngo Allahu akbar. Ahangaha dutangiye ni mu isengesho nyir'ubwite, nyuma yo kuvuga ibijyanye n'ibisabwa hamwe n'ibijyanye n'uburyo umuntu yerekera ku isengesho rye, yewe tugera n'uburyo umuntu yinjira mu musigiti amaze kugera mu musigiti. Aha iri sengesho ntago ari isengesho ry'itegeko cyangwa se ngo ribe isengesho ry'umugereka, ahubwo amasengesho yose niko akorwamo. Iyo umuntu agiye gukora amasengesho nibwo buryo akoreshamo. Aha aravuga ati iyo ahagaze agiye gusari aravuga ngo Allahu akbar. Aha witegereje harimo ijambo wa idha qama, iyo ahagaze, bisobanuye ko isengesho umuntu arikora ahagaze, keretse udashoboye guhagarara. Naho uwo ari we wese iyo ashoboye guhagarara isengesho agomba kurikora ahagaze. Bitandukanye na ba bandi bashobora kuba bafite ikibazo cyoroheje kitamubuza guhagarara ariko kimubuza kugira ikindi kintu yubahiriza mu ngingo cyangwa se mu bice bigize isengesho, akaba yahitamo isengesho ryose kurikora yicaye cyangwa se kurikora aryamye n'ibindi nk'ibyo. Ibi ngibi ntago biri muri sunna z'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Sunna nuko isengesho rikorwa umuntu ahagaze igihe cyose afite ubushobozi, nk'uko tubibona muri hadithi Abi Huraira, Imana imwishimire, aho yabwiye uwangije isengesho. Hadithi yamenyekanye nka hadithi musi sala, hadithi uwangije isengesho rye. Aha Abu Huraira radiyallahu anhu, Imana imwishimire, aravuga ngo intumwa y'Imana aramubwiye ngo subiramo usenge kugeza inshuro ya gatatu. Arangije aramubwira ati ndahiye uwakohereje mu kuri ko nta rindi sengesho nzi gutunganya kurusha iri ngiri ndi gukora. Intumwa y'Imana iramubwira iti ujya gukora amasengesho yawe, nyuma yo gutawaza no gutunganya isuku yawe, werekere qibla, hanyuma uhagarare uvuge ngo Allahu akbar. Aha ijambo Allahu akbar niryo jambo rifungura isengesho, nta rindi jambo rifungura isengesho ritari ringiri. Ntago byemewe ko umuntu ashobora kujya gusara ngo avuge ngo subhanallah, cyangwa se ajye gusara avuge ngo Allahu kabir, cyangwa se ajye gusara akoresha indi mvugo iyo ari yo yose itari Allahu akbar. Allahu akbar niryo jambo rifungura isengesho, nta rindi rifungura. Iri jambo Allahu akbar rivugwa mu Cyarabu kubera ko isengesho rikorwa mu Cyarabu, keretse
kuri wa wundi ufite icyo twita ko ari ubujiji bwihanganirwa mu idini ya Islam. Ubujiji bwihanganirwa mu idini ya Islam, urugero umuntu aramutse yinjiye uwisilamu, akinjira uwisilamu abwirizwa gusari, hanyuma akigishwa kuvuga Allahu Akbar bikamugora, ahangaha abwirwa igisobanuro cy'iri jambo, hanyuma agakoresha icyo gisobanuro avuga ati Imana niyo nkuru, yinjira mu isengesho rye. Ariko kuri uyu nguyu ufite uburyo n'imiterere y'umwihariko n'ibihe bita ngo nibihe byambuza uko ngira, kuko nta bundi buryo afite, nta n'umwanya arabasha kubona kuba yabasha kwiga. Naho kuri wa wundi wese umeje kugera mu Islamu akaba ashoboye kuvuga no kwiga, ahangaha uyu nguyu agomba gukoresha iri jambo mu rurimi rw'icyarabu. Muri hadithi yindi ntumwe Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aravuga ati tahrimuha takbir wa tahliluha taslim, asobanura iby'isengesho aravuga ngo rifungurwa no gukuza Imana uvuga ngo Allahu Akbar. Iyo umuntu arivuze aba yinjiye mu isengesho. Aravuga ngo tahrimuha takbir, intumwe Imana iravuga ngo tahrimuha takbir, riziririzwa cyangwa se umuntu yinjira mu miziro y'isengesho iyo avuze ngo Allahu Akbar. Ahangaha niho nanone wongera kwibuka ko hari imizoro runaka itemewe gukorwa mu isengesho, tuzayibona mu bice biri imbere mu bijyanye n'ibidashamaje n'ibidakwiye gukoreshwa no gukorwa mu isengesho. Bityo iyo umuntu yinjiye muri iri sengesho rye amaze kuvuga iri jambo, bya bindi byose bidashamaje na bya bindi byose bidakwiye mu isengesho na bya bindi byose byangiza isengesho, ahangaha aba abiziririjwe atangiye isengesho rye, nko kurya, nko gukebaguzwa, nko kugenda, nko kuvuga ibindi ibintu byo ku ruhande n'ibindi bikorwa byinshi n'ibindi bitandukanye tuzabona insha Allah ta'ala. Umwanditsi rahimahullah aravuga ngo yajhar biha al-imamu wasairi takbirat, aravuga ati wa wundi urimo gusengesha amasengesho avuga iyi mvugo n'iri jambo akarivuga aranguruye ijwi, hamwe n'izindi mvugo cyangwa se izindi Allahu Akbar zikoreshwa igihe umuntu arimo kwimuka ava mu gice ajya mu kindi. Ibi byose wa wundi usengesha abantu abirangururamo ijwi. Aha kurangurura ijwi nuko umuntu azamura ijwi bijyanye n'ibikenewe. Ntago umuntu avuga ngo azamura ijwi birenze ibikenewe, nta nubwo nanone kandi avuga ijwi ngo arirangurura ariko mu buryo budakenewe. Nk'urugero, umuntu urimo gusarisha abantu benshi cyangwa se umusigiti munini, cyangwa se arimo arasarisha abantu bake ariko mu butayu cyangwa se ahantu hari imiyaga myinshi cyane, ahangaha uyu nguyu azamura ijwi bihagije. Ibihagije ni bya bindi byumvisha abo arimo gusengesha, kuko iri ijwi kurizamura bifite impamvu ni ukugira ngo wumvishe abo urimo gusengesha. Ahangaha iyo ari wowe urimo kwisengesha cyangwa se abo uri gusengesha ari bakeya cyangwa se urimo gusengeshwa, ibi ni ibice bitatu bitandukanye. Icya mbere, iyo abo uri gusengesha ari bake cyangwa se uri kwisengesha, uzamura ijwi ku buryo abo bakuri iruhande baryumva, cyangwa se niba ari wenyine uri kwisengesha ukazamura ijwi ku buryo weho ubwawe uryiyumvisha, ukavuga uti Allahu Akbar ku buryo weho ubwawe uryiyumvisha. Si ngombwa ko urizamura ngo urangurure ijwi nk'urimo gusengesha abantu benshi. Usengesha benshi arizamura bingana nk'abo ari gusengesha, n'umuntu azamura ijwi bitewe n'aho ari gusengera. Nk'uko twabivuze, icyo agomba kwitaho ni ukureba za nyungu zigambiriwe mu gutegekwa kw'iri jambo cyangwa se no mu gutegekwa kuko kurangurura ijwi kuvugwa ahangaha muri iri sengesho. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati aryumvisha, aravuga ngo liyisma'a man khalfahu, kugira ngo yumvishe abari inyuma ye. Aba bari inyuma ye nibo bakeneye kumvishwa, niyo ari kwisengesha nk'uko twabivuze arizamura ku buryo we aryumva gusa. Arangije aravuga ngo wayukhfihi ghayruhu, hanyuma utari urimo gusengesha uyu nguyu iryo jwi n'iyi takbira ayivuga mu mutima akayivugira muri we, ntago ari ngombwa ko azamura ijwi kuri wa wundi urimo gusengeshwa. Nk'uko twabivuze, mu isengesha abantu ni batatu. Uwa mbere n'usengesha uri buzamure ijwi akaryumvisha abantu arimo gusengesha. Uwa kabiri ni uwisengesha, uyu nguyu ari burizamure ku buryo aryiyumvisha we ku giti cye. Hanyuma uwa gatatu n'usengeshwa, uyu nguyu usengeshwa ntago agomba kurizamura habe namba, ahubwo arivugira muri we mu gituza cye akaryiyumviramo muri we mu mutima we.
hamwe no kuvuga inyuguti zose zujuje iri jambo. Ntago arivugira mu mutima atanyeganyeje ururimi, nta nubwo arivugira mu mutima atanyeganyeje iminwa, ahubwo arivugira mu mutima ariko akarivugira muri we yiyumvisha, anavuga inyuguti zose zigize aya magambo n'andi magambo yose agize isengesho uko tuzagenda tuyabona. Umwanditsi Imana imugirire impuhwe arangije aravuga ati ويرفع يديه عند ابتداء التكبير إلى حظو المنكبيه أو إلى فروع الأذنين. aravuga ati hanyuma yarangiza akazamura amaboko ye, ibiganza bye, iyo atangiye gutora takbir, atangiye kuvuga ngo Allahu Akbar, ahantu kuvuga ngo ayazamura igihe avuze ngo Allahu Akbar, abamenyi bakabona ko ibyiza ari uko uyu muntu imvugo ye no kuzamura amaboko bigendana. Kubw'iyo mpamvu akazamura amaboko avuga ngo Allahu Akbar, akayazamura kugeza ku kigereranyo cy'intugu cyangwa se ku kigereranyo cy'amatwi. Iyo bavuze ngo furu'ul udhnayhi, furu' z'amatwi mu rurimi rw'icyarabu ni hejuru ku gasongero k'ugutwi. Umwiguno cyangwa se umuguno w'ugutwi uri hejuru y'ugutwi, usozereza ugutwi hejuru, ahangaha niho faru y'ugutwi. Kubw'iyo mpamvu iyo azamura ku buryo intoki ze ziringanira n'intugu, cyangwa se intoki ze zikaringanira n'amatwi ye igihe arimo gutora takbiratul ihram. Aha kuzamura amaboko agomba kuyazamura muri ubu buryo. Hanyuma ese amaboko ayazamura nk'uko abikora agiye kubama, ni ukuvuga ngo ibiganza byerekera kibla, cyangwa se amaboko ayazamura ibiganza byerekeye mu misaya ye, ese abigenza gute? Ahangaha abamenyi rahimahumullah batugaragariza ko ibyiza ari uko azamura amaboko, ibiganza bye byerekeye qibla nk'uko aba ameze iyo ari kuri sujud cyangwa se iyo yubamye, ibiganza uko biba bifashe hasi, nawe uko azamuka ni nk'uko yakazamutse ibiganza byerekeye qibla iyo agiye gutora takbiratul ihram avuze ngo Allahu Akbar. Naho aramutse ayazamuye ibiganza bireba mu buranga bwe cyangwa se bireba ku misaya he, ahangaha iyo bireba ku misaya nta kibazo, ariko biramutse bireba bimureba cyangwa se bireba inyuma, ni ukuvuga ngo umugongo w'ikiganza akaba ari wo yerekeje qibla, cyangwa se akaba yazamura avuga ngo Allahu Akbar, wenda ibiganza yabihindukije mu bundi buryo budasanzwe, ahangaha ntago biba ari byiza. Ariko icy'ingenzi ahangaha ni uko azamura amaboko, naho kuyazamura n'uburyo bwo kuyazamuramo nubwo ngubwo umuntu azamuramo ibiganza byerekeye qibla, hanyuma aramutse yazamuye ibiganza byerekeye mu misaya ye ntacyo byaba bitwaye. Ariko aramutse yazamuye ibiganza byerekeye inyuma ye biteye umugongo qibla, ahangaha abamenyi bagaragaza ko ibi ngibi bidashamaje kandi atari byiza ko umuntu ashobora gukora imikino nk'iyi ngiyi mu isengesho. Aha mas'ala yindi n'ikindi kirimo ahangaha ni ukuzamura ibiganza. Kuzamura ibiganza no kuzamura amaboko mu isengesho, ibi ngibi ni sunna y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kugeza ubwo abamenyi bagaragaza ko iki gikorwa cyo kuzamura amaboko kirimo hadithi zirenga 60 zituruka mu masahaba batandukanye, bityo bikinjizwa mu byo bita ngo ni ahadithul mutawatir, mu bikorwa byemejwe bikemeranywaho nta no gushidikanya, nta no kunyurana habe namba. Bityo rero kuzamura amaboko ni muri sunna z'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hadithi zirimo nk'uko twabivuze ni nyinshi, zirenga hadithi 60 cyangwa se ziragera hafi kuri hadithi 60, ariko duhazwe n'imwe gusa ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, niyo twashaka twakongeraho niya Malik ibn Huwairith, ariko imwe iraduhagije, aho avuga ko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam iyo yabaga igiye gusari yazamuraga ibiganza byayo ikabiringanyiza n'intugu zayo, naho iya Malik ibn Huwairith avuga ngo ikayiringanyiza n'amatwi yayo. No mu yindi hadithi cyangwa se mu yindi riwaya Ibn Umar nawe avuga kuringanyiza n'amatwi, akarivuga no kuringanyiza n'intugu. Kubw'iyo mpamvu ashatse aringanyiza n'intugu, yashaka akaringanyiza n'amatwi, yashaka agashyira hagati y'amatwi n'intugu, uko abishaka ntacyo bitwaye. Ibyo byose ni uburyo butandukanye bwo kuzamuramo ibiganza. Akavuga ati Allahu Akbar,
hanyuma aravuga ati yarangiza akabikora agiye kujya ruku, akanabikora avuye ruku, akabikora agiye kujya ruku, akanabikora avuye ruku. Aha umwanditsi rahimahullah akomeza avuga ngo wayaj'aluhuma tahta surratihi, yarangiza avuga ati yarangiza agafungira amaboko ye munsi y'umukondo we. Gufungira amaboko munsi y'umukondo harimo hadithi kuva ku ntumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ariko hadithi bavuga ko ari dhaif. Abamenyi bajyanye bavuga, abamenyi ba hadithi bavuga ko iyi hadithi irimo hano ari dhaif. Kubw'iyo mpamvu hakaba harimo indi hadithi ivuga hejuru y'umukondo, hakaba n'indi hadithi ivuga ku gatuza, ariko hadithi zivuga gufungira amaboko ku gatuza zikaba arizo zifite imbaraga kurusha hadithi zivuga gufungira amaboko hejuru y'umukondo cyangwa se munsi y'umukondo. Ahangaha ntacyo bitwaye nk'uko abamenyi batugaragariza ko umuntu ashobora gufunga amaboko yayafungira hejuru y'umukondo cyangwa se akayafungira ku gatuza, ariko ibyiza kandi byuzuye nuko umuntu afungira amaboko ku gatuza nk'uko biri muri hadithi nyinshi zitandukanye z'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, zigaragaza uburyo n'imisengere y'intumwa y'Imana, muri zo nka hadithi Ali ibn Abi Talib, aho bigaragara ko intumwa y'Imana yafungiraga amaboko yayo hejuru y'umukondo wayo, no mu zindi hadithi zigaragaza ko intumwa y'Imana yafungiraga amaboko ku gatuza. Kubw'iyo mpamvu abamenyi naho bakagaragaza ko ari uburyo butandukanye bwo gufunga amaboko, ariko ibyiza kurushaho ari uko amaboko afungirwa hejuru y'umukondo, ni ukuvuga ngo hagati y'igituza n'umukondo, hanyuma no gufungira ku gatuza, ariko gufungira ku gatuza bikaba ari byo byiza kurusha ibyo bindi byose twavuze, byaba ari ku mukondo cyangwa se munsi y'umukondo. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati wayaj'alu nadharahu ila mawdi'i sujudihi, aravuga ati yarangiza agashyira amaso ye aho ari buze kubama. Aha ni ukugaragaza aho umuntu yerekeza uburanga bwe iyo ari mu isengesho. Ntago bikwiye ko umuntu asenga areba mu kirere. Kureba mu kirere byo kirazira muri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, avuga ati nageze ubwo nkeka cyangwa se nageze ubwo nifuza ko abantu berekeza uburanga bwabo mu kirere mu gihe cy'isengesho, ko Nyagasani yari kubica amaso yabo, kubera ko ibyo barimo gukora ari ugutandukana n'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam no gutandukana n'imico n'imigenzereze y'isengesho. Iyo umuntu arimo gusenga uburanga bwe bwerekera kimwe muri bibiri. Hari ukwerekera mu cyerekezo ariho muri qibla imbere ye, cyangwa se kwerekera hasi. Kwerekera hasi akaba ari byo sunna y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Muri hadithi ya Aisha radiyallahu anha, Imana imwishimire ko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yinjiye muri Al-Kaaba igiye gusari, ikerekeza uburanga bwayo aho yubamira kugeza ubwo yarangirije isengesho ryayo. Bityo aho umuntu yerekeza uburanga bwe nuko abwerekeza aho ari buze kubama. Ntago bikwiye ko umuntu arangaguzwa mu isengesho rye, areba abinjiye n'abasohotse, areba abana bakina n'abari hirya no hino, areba imitako n'ibindi bishobora kuba biri mu musigiti. Ibi ngibi ni ibikura umuntu kuri gahunda, bikanakura umutima mu kwibombarika imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo iyo yerekeje uburanga hasi, ahangaha nibyo byiza kandi byuzuye bijyanye n'imigenzo n'imikorere y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mu isengesho. Umuntu ashobora kuvuga ati ese nge iyo ufunze amaso ko aribwo ndushaho kwibombarika? Aha ntago ari ukuri, kubera ko kufunga amaso umuntu ari mu isengesho, ibi ngibi ni ukwisanisha n'abatari abayisilamu, kubera ko bigaragara ko bo iyo basenga bafunga amaso yabo. Ahangaha ntago rero bikwiye ku muyisilamu ko afunga amaso. Yewe hari na hadithi ziririza umuntu urimo gusenga kuba yafunga amaso, kubera ko uwisilamu ntago ari ibijyanye n'amarangamutima, ahubwo ni idini ishingiye ku byanditswe no ku byahishuwe byera. Iyo umuntu afite icyahishuwe cyera muri hadithi cyangwa se muri aya, nicyo ashingiraho idini ye. Naho amarangamutima iyo aje anyuranye n'ibyanditswe byera, ahangaha abari amarangamutima ya shayitani n'amarangamutima y'abatara badashimisha Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala.
kubera ko iyo aza kuba amarangamutima meza yari kuba ari amarangamutima ajyanye n'amabwiriza y'Imana n'intumwa yayo. Naho igihe byatandukanye ahangaha umuntu yamagana amarangamutima ye, akamagana n'ibyo akeka ko ari byiza, akagaruka ku murongo wo kumva no kumvira intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, akora nk'uko twabivuze ngo sallu kama ra'aytumuni usalli, nimusenge nk'uko mwabonye intumwa yanyu, nk'uko mwambonye senga ari intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ubivuga. Umwanditsi aravuga ngo thumma yaqulu subhanaka allahumma wa bihamdika. Iyo amajije gukora ibyo twavuze, aravuze ngo Allahu akbar, azamura amaboko ayafungira ku gatuza, arangije uburanga bwe abwerekeza hasi. Aha aravuga ati subhanaka allahumma wa bihamdika. Subhanaka, ubutagatifu bwuzuye n'ubwawe Imana nyagasani, wa bihamdika, ugushimwa kose kuzuye no guhimbazwa kose n'ukwawe Imana nyagasani, wa tabaraka smuka, izina ryawe rihesha umugisha kandi ryuje umugisha. Bisobanuye ko igikorwa cyose cy'umuntu akora iyo akibanjije izina ry'Uwiteka, iki gikorwa kiba cyuje umugisha. Mu yindi hadithi intumwa y'Imana ikavuga ngo kullu amri dhibarin lam yubda bismillah fahuwa khidajun. Aravuga ati buri gikorwa cy'umuntu ufite ubwenge kidatangijwe kwiragiza Imana no kuvuga izina ry'Imana, iki gikorwa ntabwo kiba cyuzuye. Icyo bisobanuye nuko ibikorwa byose by'umuntu bikwiye kuragizwa Uwiteka usumba byose, kugira ngo nyagasana bishyiremo umugisha no kugira ngo abitunganye yorohereze n'uyu nguyu ugiye kubikora ko ibikorwa bikorwa neza. Niyo mpamvu ahangaha watabaraka smuka, izina ry'Imana ritagatifutse. Kubw'iyo mpamvu n'icyo ryinjiyemo cyose kiratagatifuka. Niyo mpamvu iyo umuyisilamu yaba agiye gusari avuga bismillah, yaba ari muri runo rufunguzo, cyangwa se agiye gusoma Qur'ani bismillahir rahmanir rahim, cyangwa se agiye gukora igikorwa kindi cyari cyo cyose, nko kwambara inkweto, nko gusohoka mu nzu, nko kwinjira mu musigiti, nko kuba agiye kubonana nabe, kwambara umwenda n'ibindi byose bitandukanye. Ibikorwa byose iyo umuntu adafite cyangwa se atazi iduwa y'umwihariko yavugiwe aho hantu kuri icyo gikorwa, iyo ari igikorwa cyiza agomba kuvuga bismillah, akiragiza Imana kuri icyo gikorwa agiye gukora, anasaba nyagasani ko yashyiramo umugisha, nk'uko abamenyi babitugaragariza n'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibitugaragariza. Aravuga ati wa ta'ala jadduka, kandi ubuhambare bwawe burarenze, uri ikirenga mu buhambare no mu bwami no mu buhangange Mana nyagasani. Wala ilaha ghayruka, kandi nta yindi Mana iriho itari weho. Aha ni amagambo atagatifuza Uwiteka usumba byose, ni amagambo asingiza kandi agakuza Imana, akayikuza ku byo ari byo byose no ku bindi byose umuntu ashobora kuba akuza muri we. Ibikuzwa byose ku muntu n'ibyo umuntu aha icyubahiro byose, ibyo byose biza inyuma y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Kandi nyagasani atagatifutse kuri ibyo byose dukuza, akaba ari umunyacyubahiro kuri ibyo byose bindi duha icyubahiro, nk'uko nawe atagatifutse kuri ibyo ngibyo, ni nkako n'icyubahiro cye n'ikuzo rye bitagatifutse ku bintu byose bisigaye. Nyagasani niwe mukuru, niwe usumba byose, nta wundi ugenewe cyangwa se ukwiye ibisingizo byera kandi byuzuye usibye Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Aya magambo rero yo gushimangira ukugaragira Imana no gusingiza no gukuza Imana, niyo magambo yitwa ngo ni urufunguzo rw'isengesho. Uru rufunguzo arufunguza isengesho rye, agiye kubonana n'Imana, agomba kubanza gutaka no gutagatifuza no gusingiza Imana isumba byose, kugira ngo abashe kwinjira muri kino kiganiro agiye gukorana n'Uwiteka usumba byose. Kubw'iyo mpamvu aya magambo aba urufunguzo rw'isengesho. Aha ntacyo bitwaye ko umuntu ashobora gukoresha izindi mvugo zakoreshejwe nk'urufunguzo rw'isengesho muri hadith zitandukanye ziri sahih kuva ku ntumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nka wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, kugeza mu mpera y'iyo dua, n'izindi nyinshi zitandukanye. Ariko turagendera kuri bike duhinira ku byo dufite, kugira ngo ibisobanuro bibe bikeya cyangwa se n'isomo ribashe kumvikana tudatanyije ubwenge n'ibitekerezo. Umwanditsi aravuga ngo thumma yaqul, iyo amaje kuvuga ayo magambo
y'urufunguzo rw'isengesho aravuga ngo a'udhu billahi minash shaitanir rajim, nikinze ku Mana ngo indinde shitani wavumwe. Kwikinga ku Mana ni igikorwa gisabwa uwo ari we wese mu bemera Imana. Ahari ikibi hose umuyisilamu ahikinga ku Mana. Nta kintu na kimwe gishobora kukurinda igihe Imana yagutereranye, nkuko nta na kimwe gishobora kugira icyo kigutwara igihe Imana yakurinze. Aha ikibi kurusha ibindi ni shitani wavumwe, aho yasezeranyije Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala nyuma yo gukura data wacu na sogokuru wacu ariwe Adam alayhi salam akamukura mu ijuru, yasezeranyije Imana ko azatuyobya kandi akatugwisha mu bizazane, akatugwisha mu bigeragezo kandi akanatworeka. Ntihazagire n'umwe urokoka muri twebwe usibye abagaragu b'Imana beza kandi yombarika ku Mana. Niyo mpamvu twikinga ku Mana ngo iturinde uyu shitani wavumwe, tugasaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yamushyira kure y'ibikorwa byacu n'ibyacu kandi agashyira umugisha mu byo yaduhaye. Wikinga ku Mana ngo ikurinde shitani ntaze gutatanya no gutataguza ubwenge bwawe n'ibitekerezo byawe mu isengesho, ntaze kugutera kwibagirwa n'urujijo, ntaze no kuvangira isengesho ryawe, bityo isengesho ryawe rizamuke ku Mana ryuzuye kandi ryuje umugisha. Bityo rero aha nanone ni indi dalili igaragaza ko iyo umuntu agiye gutangira gusoma Qur'ani, kubera ko ibiri bukurikireho ahangaha mu isengesho ni ibisomo bya Qur'ani. Nyagasani aravuga ngo فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم, nuramuka ugiye gusoma Qur'ani ujye wikinga ku Mana ikurinde shitani wavumwe. Kubw'iyo mpamvu agakoresha iyi mvugo ivuga ngo a'udhu billahi minash shaitanir rajim, nikinze ku Mana ngo indinde shitani wavumwe. Thumma yaqra bismillahir rahmanir rahim, umwanditsi ati yarangiza agasoma bismillahir rahmanir rahim, ni imvugo ivuga ngo ku izina ry'Imana nyirimpuhwe nyirimbabazi. Niragije izina ry'Imana nyirimpuhwe nyirimbabazi muri iri sengesho ngiyemo no muri iki gisomo ngiyemo. Ijambo bismillahir rahmanir rahim aha tukavuzeho gato nuko iyi ngiyi ntago ari aya muri aya zigize suratul Fatiha, ariyo sura ivuga alhamdulillahi rabbil alamin kugera kuri waladdallin. Iri jambo ntago riri muri aya zigize iyo sura nkuko abamenyi babitugaragariza, ahubwo iyi ni aya muri surati Naml, ikaba na aya nanone ifungura buri sura mu masura agize Qur'ani usibye suratu Bara cyangwa se surati Tauba. Iyi niyo idafungurwa idatangirwa n'iyi aya, naho izindi sura zose zitangizwa n'iyi aya. Ni nkuko nguko na surat al-Fatiha itangirwa n'iyi aya, aho ivuga ngo bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin kugera ku mwisho. Ahangaha turongera kwibutsa ko suratul Fatiha ni inkingi idakuka nkuko turibuze kwibona mu isengesho, bityo umuyisilamu agomba kuyimenya, akayiga, akayisobanukirwa mu bigize byose n'uburyo igomba kuvugwamo n'amategeko yose ayigenga, kugira ngo isengesho rye ribashe kuba isengesho nyaryo kandi ryuzuye. Arangije umwanditsi rahimahullah aravuga ngo wala yajharu bi shay'in min dhalik, aravuga ngo nta na kimwe avuga aranguruye ijwi muri biriya twavuze usibye Allahu akbar twavuze gusa. Nyuma yaho ngaho urufunguzo rw'isengesho a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim, ibi byose nta na kimwe arangururamo ijwi, yaba ari gusengesha cyangwa se ari gusengeshwa cyangwa se ari kwisengesha. Aya ni amagambo avugirwa mu gituza, akavugirwa mu mutima, bitandukanye na babandi binjira mu masengesho bakabangamira ababakikije n'ababegereye, bagakura abantu kuri gahunda zabo, bazamura amajwi yabo, aho umuntu yinjira mu isengesho ibivugwa byose mu ibanga byose akabivuga ku mugaragaro abantu babyumva, hanyuma akitwaza nko kuba yabashaje cyangwa se akitwaza ko ijwi rye riremereye cyangwa se n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ibi ngibi ntago ari byo, ni amakosa. Ntago bikwiye ko umuntu avuga urufunguzo rw'isengesho mu magambo aranguruye, cyangwa se avuga ibindi bisingizo byose bikoreshwa mu isengesho mu buryo bwa bucece, ko ashobora kubivuga aranguruye ijwi, kubera ko ibi ngibi ni ugutandukana n'imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama
ibingibi ni ukubangamira abo muri mu gusengana, ibingibi ni ugukuraho ukwibombarika kwawe wagombaga kugira mu isengesho ryawe, kubera ko uwatandukanye n'intumwa y'Imana mu misengere yayo nta nubwo ashobora no kwibombarika mu isengesho rye. Kubw'iyo mpamvu rero ahangaha abantu bajye bahitondera, bamenye ko ugusenga n'isengesho bigomba gukorwa mu mbibi zizwi kandi bigashingira ku bumenyi. Aha umuntu aramutse ari mu gusenga akagaragaza cyangwa se akaba yasohora zimwe muri adhkari, bimwe mu bisingizo bivugwa mu isengesho, akaba ashobora kuzamura ijwi ho gato kugira ngo agambiriwe kumvisha umuri iruhande, kubwo kuba akeneye ko uriya yiga kubyo arimo gusengamo. Ahangaha bamenye babona ko ntacyo byaba bitwaye igihe uyu nguyu uzamuye ijwi gato cyangwa se ugaragaje zimwe mu nyuguti z'ibyo arimo gusoma, agambiriye kwigisha uyu nguyu muri iruhande kugira ngo abashe gusobanukirwa ibyo ari byo. Wenda nk'urugero, umuntu ashobora kuba ari gusengera nk'imayiti, akaba azi neza cyangwa se ashidikanya ko aba muri iruhande badashobora kuba bazi bimwe mu bivugwa, yaba ari nyuma ya takbira ya mbere cyangwa se ya kabiri cyangwa se ya gatatu cyangwa se ya kane, bityo akifuza kuba yagira uburyo azamuramo ijwi buto cyane, nko mu rufunguzo rwamwe mu maduha akoreshwa cyangwa se mu rufunguzo rwa zimwe muri adhkari, bimwe mu bisingizo bikoreshwa. Ahangaha bakabona ko ntacyo byaba bitwaye igihe yaba agambiriye kwigisha, ariko izindi mpamvu zindi zose ahangaha ntago zemeye ko umuntu yazamura ijwi muri bya bindi bivugwa bucece. Umwanditsi rahimahullah aravuga ngo liqawli Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kuri hadithi ya Anas ibn Malik Imana imwishimire, aho avuga ngo sallaytu khalfa nabi sallallahu alayhi wasallam, nasengeye inyuma y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa Abi Bakr, nsengera inyuma ya Abu Bakr ibn Abi Quhafa, Imana imwishimire, ariwe wasimbuye akaba n'umusigire w'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mu kuyobora no gutwara ibikorwa bya Kisilamu n'abayisilamu. Aravuga ngo Umar, sengera n'inyuma ya Umar ibn al-Khattab, Imana imwishimire. Aravuga ngo Uthman ibn Affan, n'inyuma ya Uthman, Imana ibishimire bose, yishimire n'abasahaba bose b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nyagasani abahe iruhuko ridashira kandi akomeze kubahembera ibyiza n'ubwitange bakoze kugira ngo iri dini ribashe kutugeraho uyu munsi nge nawe tukaba turi abayisilamu. Nyagasani bishimire, ubazamure mu ntera, kabone nubwo byarakaza ba bandi b'indyarya cyangwa se bikarakaza ba bandi badakunze, badashaka ko idini ya Islamu iba idini iboneye. Ntacyo wabahembera, nta nicyo wabahemba cyaruta kuba wabasabira imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Nyagasani yaravuze ngo radiyallahu anhum wa radu anhu, Imana yarabishimiye nabo barayishimira. Nyagasani aravuga ngo والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Nyagasani tugirire impuhwe unazigirire ba bandi batubanjirije mu kwemera, abasahaba b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Intumwa y'Imana iti khairu quruni qarni, abeza mu bantu ni ikinyejana cyanjye, thumma alladhina yalunahum, hanyuma ababakurikiye. Abangaba Imana ibishimire, ibahundagazeho ibyiza, n'ingabo n'intwari ni ibitangaza, nibo cyangwa se nicyo kinyejana kidasanzwe cyabonetse kuri ino si. Nta kindi kinyejana kidasanzwe kigeze kiboneka nk'ikinyejana cyari kumwe n'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bamwe mu bantu babonye ko ntaho bashobora guca kugira ngo basebye, banasenye, banasesereze intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam n'idini y'Islam, bityo babona ko umuryango mwiza kugira ngo bakore ibyo ngibyo ari uko bahera kubigishwa b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuko nibamara gusenya no gusebya abayigishwa b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, icyo gihe na wa wundi wabigishije azaba afite ikibazo, kubera ko ntawe utegura ibigwari usibye ko nawe abari ikigwari, ntawe utegura ibigwari usibye ko nawe abari ikigwari. Bityo babonye ko inzira nziza ari uko babanza gusebya abasahaba, hanyuma nyuma yaho ngaho bene wabo na bagenzi babo barangije no kugera no gusebya intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bityo nibarangiza basebya uw'Isilamu banasebya Imana, abangaba n'ujyo bumva abamenyi bavuga ko nta bunafiki, nta n'uburyarya, nta n'ikimenyetso gikomeye mu buryarya kiruta kuba umuntu atakunda Abu Bakar, ntakunde Umar, ntakunde Uthman, ntakunde Ali, ntakunde Muawiya, ntakunde n'abandi bose mu basahaba beza b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anhum wa ardahum. Nyagasani abishimire, kabone nubwo byababaza babandi b'indyarya n'ababandi bashaka gusenya uw'Islamu, biyitirira uw'Islamu kandi ntawe bahuriye n'uw'Islamu. Aha abasahaba b'intumwa y'Imana harimo ku ya mbere abadamu n'abafasha b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
hamwe n'urubyaro rw'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hamwe n'umuryango w'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, n'abandi basahaba babaye hafi ye ab'ibikomerezwa nk'aba tuvuze, baba ari Abubakar, Umar, Uthman, Ali n'abandi b'ibikomerezwa. Nyagasani abagirira impuhwe kandi abahembere ibyiza n'ubwitange bakoze kugira ngo iyi dini itugereho. Umwanditsi rahimahullah aravuga ngo, avuga iyi hadithi ya Anas, aravuga ati nasari inyuma yabo ngabo bose, falam asma ahadan minhum yajhar bi bismillahir rahmanir rahim, ariko sinigeze numva umwe muri bo avuga mu ijwi riranguruye ngo avuge bismillahir rahmanir rahim, cyangwa se avuge ngo a'udhu billahi minash shaitanir rajim, cyangwa se avuge urufunguzo rw'iswala mu ijwi riranguruye. Ati nta numwe nigeze numva, yaba ari intumwa y'Imana, yaba ari Abubakar, yaba ari Uthman, nta numwe yigeze yumva arangura ijwi. Na Ali ibn Abi Talib ntiyigeze arirangurura, n'abandi bose basahaba beza ntago bagiyaga barangurura ijwi iyo babaga barimo gusenga, basenga bagaragira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, keretse hahandi ho intumwa y'Imana yaranguruye ijwi nabo niho barirangururaga. Umwanditsi aravuga ngo, thumma yaqra al-Fatiha, yarangiza agasoma suratu al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ishimwe n'ikuzo bikwiye Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, ishimwe n'ikuzo n'ibisingizo byiza byose bikwiye Imana we umurezi w'ibiremwa. Twese turi ibiremwa, ikitari ikiremwa n'Uwiteka gusa we waremye, abandi bose isi n'ijuru n'ibirimo, inyanja n'ibiti n'amabuye, ibirere n'inyenyeri n'ibigize byose ni ibiremwa. Akaba ari we waremye ibyo byose, akarera ibyo byose, akaba ari nawe mureberezi wabyo. Ar-Rahmanir Rahim, nyirimpuhwe hano ku isi, impuhwe ze ahundagaza mu biremwa bye, buri kintu kikagira kigenzi cyacyo impuhwe kubw'impuhwe z'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahim, nyirimpuhwe z'ikirenga, azaha abemeramana ku munsi w'imperuka abinjiza mu ijuru, kandi abarinda ikibi n'ibindi byose bizongera kuba byagira uwo bibangamira, bityo impuhwe ze zizaba zagutse kandi zikaba n'umwihariko kubemeramana. Maliki yawmiddin, n'umwami wo ku munsi w'imperuka, n'umwami wo ku munsi w'imperuka. Ntibikuyeho ko ari umwami hano mu isi, n'umwami mu bihe byose. Nyagasani yavuze aniharira ubwami bw'umunsi w'imperuka kubera ko ari wo munsi abami bose bazaba bakoranye. Ntago bikuraho ko ari umwami hano ku isi, niwe mwami hano ku isi, niwe mwami w'isi kuva mbere yuko isi iremwa na nyuma yuko isi irangira, no mu gihe isi iriho niwe mwami w'abami, nta wundi mwami uri hejuru ye, niwe Nyagasani mwami, nta mwami wundi utari Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Abandi ni abami b'abantu, abandi ni abayobozi bayobora abantu, bafasha abantu gutunganya ibyabo, ariko umwami nyawe uhagarariye unahaka abo bose ni Uwiteka usumba byose. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, niweho dusenga Nyagasani kandi ni nawe dusaba inkunga, nta wundi dusenga usibye Imana. Umuyisilamu amasengesho ye, urukundo rwe, kugaragira kwe, kwiringira kwe, kwizera kwe, byose abishyira ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, Imana isumba byose. Ayo masengesho yose akwiye Imana, nta wundi akwiye usibye Imana isumba byose, kandi ni nawe dusaba inkunga, niwe dusaba ubufasha. Kabone nubwo dushobora gukenera ubufasha ku kindi kiremwa cyangwa se ku wundi muntu, ariko tuba twizeye neza ko iyo ari impamvu turimo gukora, naho ubufasha nyabwo ari ubufasha bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, ari ubufasha bw'Imana isumba byose. Ihdina siratal mustaqim, tuyobore inzira igororotse. Inzira igororotse ni inzira y'Uwiteka usumba byose, ni inzira yazaniwe intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, izira guhimbirwamo, izira kugabanywa cyangwa kongerwamo, inzira iboneye kandi yererana nk'amanywa y'ihangu. Nta numwe uzagendera mu nzira y'intumwa y'Imana no mu nzira ikeye nk'iyo ngiye usibye ko azayoboka, nta numwe uzayirinda cyangwa se ngo ayitezukeho usibye ko azayoba. Intumwa y'Imana yandikiye abasahaba abashushanyiriza umurongo, arababwira ati uyu murongo ugororotse niyo nzira igororotse, arangije ku ruhande rwayo ashyiraho utundi dushami, aravuga ati utu tuyira uzatwinjiramo wese azayoba, kubera ko buri kayira gahagarariwe cyangwa se kariho shaytani z'abantu n'iz'amajini zihamagarira abantu ngo nimuze.
nimuze ubisilamu nubu ariko kuri buri kayira, kabara kayira ka bid'a, kabara kayira ka kufuru, kabara kayira ko kurengera no gukabya mu idini, kabara kayira ko gusuzugura bimwe mu bikorwa by'idini. Utwo tuyira twose tugiye turiho shaytani nyinshi zikubwira ngo ngwino nitwe turi kukuri, nitwe turi mu idini, nitwebwe. Ariko igisobanuro gikemura ibyo byose cyatanzwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iravuga ngo ma ana alayhi wa ashabi, ibyo ndiho ngewe ariyo Qur'ani n'amahame y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'ibyo abasahaba bariho. abo basahaba ntawe bahohoteraga, abo basahaba ntawe bazanagaho urugomo, abo basahaba n'intumwa y'Imana ntibigeze batuka intumwa y'Imana cyangwa batuka abasahaba, cyangwa ngo bumve ko abasahaba nta gaciro bafite cyangwa se ko abemera Imana nta gaciro bafite. Abo basahaba ntibigeze bahimba mu idini, abo basahaba nta nubwo bigeze babanira abaturanyi babo nabi, ntibigeze batetereza umutekano w'igihugu cyangwa naho abantu baturanye nabo, ahubwo abo basahaba bahoraga ari imbonera, niyo ntumwa y'Imana bahoraga ari imbonera. Ari nayo mpamvu nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala atubwira ko tugomba kumusaba ko atuyobora inzira igororotse. Siratal ladhina an'amta alayhim, inzira yabo nyagasani yahaye impano, aribo intumwa n'abahanuzi n'abagaragu b'Imana beza, aribo bahawe impano yo kuyoboka, bakaba barahawe impano yo kuyobora, bakazabona n'impano y'ijuru ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin, ntibe ari inzira y'abarakariwe. Aribo bayahudi bahawe igitabo cyabo, barangije barakiga barakimenya, ariko barangije bakica bakizi, banakivaho babishaka, bigomeka ku Mana, bica intumwa zabo, ntibagira n'amategeko y'Imana bumvira, bityo iby'Imana byose yabazaniraga n'ibyo intumwa zabazaniraga. Bamwe muri bo barabarwanyaga, abandi muri bo bakabica kubera ko batabaga bemeranya n'ibyo intumwa zabaga zabazaniye, kandi bazi neza ko ari ukuri, badashidikanya no ku by'intumwa zabazaniye, ariko kubwo kwigangarika gusa bagahitamo kuzica no kuzihemukira. Ibyo ngibyo bituma nyagasani abavuma. Wala dalin, yewe ntibe n'inzira y'abayobye. Abayobye ni babandi abakristo bahawe ubukristo, bakabuhabwa mu nzira isobanutse kandi nziza, hanyuma nyuma yaho ngaho bafata igitabo cy'Imana baragihindura. Bamaze kugihindura bakuramo amagambo y'Imana bayasimbuza ay'abantu, barangije bafata n'inzira y'Imana barayihisha, ntibemerera abakristo ko bajya kwiga ngo basobanukirwe ubukristo bwabo, bityo bayoba kubwo kuba batarabashije kubona ubumenyi bwo kuyoboka neza idini yabo. Bavandimwe, ubukristo ni ubusanzwe, iryo ni ihame ryo nyagasani yavuze ko umuntu iyo abaye umukristo bamuziriza kuba yakiga no gusobanukirwa ubukristo. Kubw'iyo mpamvu buzuza amayobera matagatifu mu idini kurusha uko bibuzamo ubumenyi mu idini. Nta nubwo umuntu ahabwa urugari rwo gusobanuza no kwiga no gusobanukirwa idini ye, ibyo agezeho biteye urujijo ntago yemererwa kubibaza. Iyo yibajije uwo ngo abatangiye gutana cyangwa se abatangiye guta inzira nyayo, bityo abagomba kumva no kumvira, kabone n'ubwo ibyo yababwirwa byaba bitandukanye n'ibyo areba cyangwa se n'ibyo we azi mu buryo bufatika kandi budashidikanywaho. Aha ngaha rero nicyo cyatumye abakristo bayoba, ariko abakristo nibo bari hafi cyane intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no hafi y'Ubuislamu, ni nabo bayoboka cyane Ubuislamu. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarabakundaga, ikababanira neza n'abayahudi bose. Nta numwe intumwa y'Imana yigeze ihutaza. Umuislamu asabwa kubanira abantu bose, ntawe ahutaje, kandi akabaha ukuri kwabo. Abakristo nibo barimo abapasteri, nibo barimo abapadiri, nibo barimo abo basenyeri. Abangaba ni abantu iyo bumvishe ukuri kandi bakumva n'imirongo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, nyagasani aravuga ati amaso yabo ajengamo amarira kubwo kumenya ukuri, kandi barangiza bakanemera ukuri, kubera ko bo ntago banangira. N'abakristo muri rusange busanzwe ntibanangira, nta nunangira, usibye ko iyo yumvishe ukuri arakwemera kandi akaguha agaciro. Nyagasani nyuma y'iyo dua intumwa y'Imana yashyizeho umugenzo wo kuvuga ngo amina. Nyagasani akira ubusabe bwacu, nk'uko muri hadithi yindi bigaragara ko alhamdu cyangwa surat al-Fatiha ikubiyemo ubusabe no gukaragira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala umusaba. Umwanditsi rahimahullah
aravuga ati wala salata liman lam yaqra biha, nta n'isengesho umuntu ashobora kugira cyangwa se kwandikirwa iyo atasomye iyi suratul Fatiha, iyi sura twavuze. Iyo umuntu atayisomye, intumwa y'Imana iravuga ngo ayyuma salati lam yaqra fiha bi fatihatil kitab fahiya khidajun. Isengesho iryo ari ryo ryose rishobora gukorwa ritasomwemo iyi suratul Fatiha, iri sengesho ntago ryuzuye, iri sengesho ntago ryuzuye, iri sengesho ntago ryuzuye. Iri sengesho nta gaciro rifite kuri wa wundi utasomye suratul Fatiha ayizi kandi ibingibi abizi. Naho aramutse atayizi cyangwa se atabizi, ahangaha Nyagasani aramubabarira akanamwihanganira, ariko agasabwa kwihutira no gufata iya mbere no gutera intambwe yerekeza ku masomo no gusobanukirwa idini no kugira ngo abashe kumenya iyi suratul Fatiha. Umwanditsi aravuga ati illa al-ma'muma fa inna qira'ata al-imam qira'atun, aravuga ati usibye wa wundi uri gusengeshwa, kubera ko iyo imamu yasomye uyu nguyu icyo gisomo cya imamu kiba nawe ari cyo gisomo cye, kubera ko muri hadithi yindi intumwa y'Imana ivuga ko ntihakagire usomera inyuma ya imamu. Aha iyo umuntu ari inyuma ya imamu we atega amatwi. Nyagasani avuga ngo fa idha quri'a al-Qur'an, Qur'an nijya isomwa fastami'u lahu wa ansitu, mujye muyumva kandi munaceceke mutege amatwi. Ni kubw'iyo mpamvu rero niyo Qur'an irimo gusomwa, yaba suratul Fatiha n'izindi zose, umuntu atega amatwi. Hanyuma ese niba atega amatwi we asoma ryari? Umwanditsi rahimahullah aravuga ngo yustahabbu an yaqra fi sakatatil imam, ni byiza ko umuntu ashaka aho imamu ari buze guceceka. Ni nayo mpamvu imamu nyawe uzi fiqhi hari umwanya asiga wo guceceka hagati ya suratul Fatiha n'indi sura, cyangwa se agasiga umwanya nyuma y'isura mbere yuko ajya ruku, kugira ngo ahe umwanya abari inyuma ye babashe kuba basoma suratul Fatiha. Iyo imamu atanze uyu mwanya, ni byiza ko umuntu akoresha uyu mwanya mu gusoma suratul Fatiha. Abandi bamenyi babona ko nabyo ntacyo bitwaye mu gihe imamu arimo gusoma suratul Fatiha, bizwi ko uyu imamu nta mwanya ajya atanga hagati ya suratul Fatiha n'indi sura, cyangwa se hagati yo kurangiza sura no kujya ruku. Iyo bizwi ko nta mwanya atanga, ahangaha bamwe mu bamenyi babona ko ntacyo byaba bitwaye ko umuntu ashobora gusoma suratul Fatiha igihe na imamu arimo kuyisoma. Ariko iyo ari utange umwanya, agomba gutegereza uwo mwanya akaba ari wo akoresha mu gusoma suratu al-Fatiha. Hanyuma izindi bisomo byose mu isura y'umugereka n'ibindi bisomwa mu isengesho, imamu asoma n'andi masura imamu asoma mu isengesho, uyu muislamu ntabwo yemerewe gusoma inyuma imamu. Bityo ntabwo byemewe bya bindi byo tujya twumva bamwe mu bantu imamu arimo gusoma yaba asomye isura azi nawe agasomana nawe, cyangwa se imamu yaba ari gusoma isura atazi nawe akaba afite izindi sura nawe arimo gusoma. Ibi ntabwo byemewe. Iyo imamu arimo gusoma, umuyisilamu atega amatwi, agaceceka, akibombarika, akumviriza igisomo cya imamu, kubera ko icyo gisomo cya imamu nicyo kiba ari cyo gisomo cye nawe mu isengesho rye. Aravuga Imana imugirire impuhwe ati wama la yajharu fihi, no muri bya bindi byose, muri ya masengesho yose imamu atari buze kuvuga cyane, uyu nawe asabwa kandi akanategekwa gusoma suratul Fatiha. Ahangaha kuyisoma n'itegeko, aho imamu atagaragaza ni nko muri salatu dhuhur cyangwa se salatu al-asri, ahangaha imamu asoma bucece, cyangwa se muri raka ebyiri zihera kuri salatu al-isha, cyangwa se raka ihera kuri salatu al-maghribi, ahangaha imamu ntago asoma. Kubw'iyo mpamvu uyu muntu abasabwa anategetswe nawe gusoma suratul Fatiha, kandi akayisoma neza ayujuje nkuko isomwa, nkuko yamanuriwe intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nta nyuguti nimwe atakaje, nta n'ijambo agobetsemo ururimi ngo arikure ku gisobanuro cyaryo, yewe nta na aya nimwe atakaje, akayisoma ayujuje kuri aya zayo n'amagambo yayo n'inyuguti zayo n'amada zayo nkuko zakabaye muri suratul Fatiha. Bityo dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduhundagazaho ibyiza kandi akadushyira mu bagaragu be beza, tunamusaba ko yashyira ibingibi ku minzani yacu y'ibyiza kandi akabishyira muri bya bindi bikorwa nta wundi byerekwa usibye Imana isumba byose. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. mwari kumwe n'umuvandimwe wanyu Niyitanga Jamidu. يا نبض الأرواح فالشكر لربي ثم لكم لا أحصي الشكر بإفصاحي والموعد في جنة عدن ما دمنا نسعى بصلاحي والختم سيحوي توقيعا
لخديجة بنت الصلاح، لخديجة بنت الصلاح.